uraho ibi byiza mwarabimenye hano kwa Ngabo tubafite ibikoresho by'abanyeshuri hafi ya byose uko byakabaye ibyo bikoresho birimo amakaye y'amoko yose amakaramu y'amoko yose za boîte mathématicale amakalculatrice dufite ibikoresho by'abana bo muri maternelle dufite amakaye yo gushushanyamo twazanye amaclasseri atandukanye amafiles atandukanye amaagenda atandukanye dutunganya amasirabisi y'ibibazo n'ibizamini byagiye bitangwa mu myaka yatambutse ubu twabegereje bimwe mu bikoresho byo mu biro bitandukanye n'ibindi bikoresho by'abanyeshuri mutugane hano mwigurire tubigurisha ku mafaranga ngahe make cyane muhawe ikaze mwese muze mugurire hano kwa Ngabo.